twerekeze ingoma abatuye ndetse n'abacururiza muri aka karere ka Ngoma barishimira amatara yashyizwe ku mihanda imaze kuzura bakavuga ko azagira uruhare mu iterambere ry'uyu mujyi akanongera n'amasaha yo gucuruza ndetse no gutanga service turi kumwe na John Bicampaka uherereye muri aka karere ka Ngoma muri aya masaha Bicampaka turabasuje ingoma mwiriwe neza Ngiriwe neza Paul Rutikanga. Aho hagaze kubaza imiterere yako karere ka Ngoma nahitwa Ngwiki hanyuma icyo kijyanishe n'imiterere yako gace mu minsi yashize mbere yuko hagerwa uwo muriro w'amashanyarazi tubona amatara ku mihanda n'inyuma yawe. Urakoze Paul Rutikanga umpagaze mu mujyi rwagati wa Kibungo ni mu karere ka Ngoma hamaze iminsi hamaze nk'imyaka ibiri hakorwa imihanda ya kaburimbo ariko iyo mihanda ya kaburimbo imaze gukorwa ntibarekeyeho ahubwo bashatse uburyo imurikirwa ni muri urwo rwego bashyizeho amatara yaramaze igihe akorwa tegurwa ariko ku munsi wejo nibwo yatse ubu ngubu niba mubibona neza nyuma yanjye arimo araka abaturage rero bakaba babyishimira bavuga bati noneho tuvuye mu icuraburindi tuvuye mu kizima tugiye aha mukuru muri tugiye habona baravuga bati twajyaga dutaha kare ndetse nk'aya masaha ya saa mbiri n'iminota mike tuvugana babaga batashye kubera ko bavuga bati turanyura ahantu hatabona niyo mpamvu tugomba gutaha kare hatagira udushikuza telefone hatagira udushikuza isakoshi akaba ari muri urwo rwego rero ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma muri gahunda nyine yo kwegereza abaturage amashanyarazi no kumurikira imihanda yari imaze gukorwa ireshya na kilometero 8 n'igice niwe mpamvu bahize bashyiraho amatara kugira ngo nyine ayimurikire baravuga rero bati usibye no kuba wenda byongera umutekano ariko nanone birongera ishoramari birongera amasaha yo gukora birongera amasaha yo gucuruza ubwo nuvuga ngo wataga saa 12 hatabona agiye noneho kongera atahe wenda nka saa mbiri saa tatu cyangwa saa yine hari n'abavuga bati tuzajya turara dukora kubera ko igihe watahira cyangwa se igihe umuguzi yazira yazajya aza akaba yahaha kubera ko mu by'ukuri habona ibi rero ni ibintu bishimira bakavuga bati n'uwashyugumbwaga cyangwa se n'uwarufite akayihayiho yo kujya gukorera ahandi azaba aretse akorere mu mujyi wa Ngoma ari mu rwo rwego rero haziyongera ishoramari kubera ko ubucuruzi buziyongera ubucuruzi buzatera imbere ariko si niyo mihanda gusa muribuka ko twakomeje kubivuga ko uyu muhanda wa Ngoma uzashamikiraho undi muhanda ugana unyura mu Gisaka mirenge ukambuka mu Bugesera ugahimbuka Inyanza icyo gihe urujya n'uruza rw'amakamyo avi Dar es Salaam nayo azanyura muri uyu mujyi kuba habona rero kuba n'imihanda nayo yiyongereye ibyo bizatuma ishoramari rishoboka muri aka karere ubwo rero ubuyobozi nabwo birumvikana burasabwa gukomeza gushishikariza abacuruzi cyangwa se gushishikariza abongera imari gushora muri aka karere cyane cyane muri uyu mujyi wa Ngoma ubwo habonetse imihanda nayo ikaba imurikiwe ariko n'abagenzi rero bigendera mu nzira bajya bava muri business cyangwa se muri gahunda zabo zitandukanye bazaba bafite uko bagenda bazaba bafite umutekano bazaba bamurikiwe bazaba babona iyo gahunda yo gucanaho ku mihanda inamenyerewe n'ubundi no mu bindi bice bitandukanye by'igihugu binajyanye n'inkuru imaze gutambuka Jean-Claude Mtuyezu yagaragazaga ikigero amashanyarazi ageze hatangwa mu baturage ni gahunda aho ngaho yageze ryari gucanaho ku mihanda wenda ngo turebe niba hari n'impinduka zimaze kugaragara zaba zishingiye kuri ubwo bushabitsi n'umundi bukomeza na nyuma y'amasaha ubundi bitari bisanzweho nakubwira ko gucana byatangiye ku munsi w'ejo wa gatanu ubu turi ku wa gatandatu ni ijoro rya kabiri uyu imihanda icaniwe ariko ubwo ntago nahita mvuga ngo hari impinduka zizahita zigaragara gusa abaturage ikigaragara ni uko bakiri mu mihanda bakiri mu guhaha amasoko aracyiyongereye abantu baracyakora abantu baracyacuruza mu gihe iki gihe mu masaa mbiri babaga batashye ndetse benshi batangira kuzinga ibintu byabo cyangwa gukinga amaduka yabo mu masaa 12 saa 12 n'igice bakaba baratashye ubu rero ikigaragara ni uko hari impinduka zatangiye kwigaragaza kubera ko amaduka ubaracyakora ndetse n'isoko riracyakinguye abantu
barimo gucuruza bivuze ngo hari impinduka zatangiye kugaragara muri mu iterambere ry'ubucuruzi po nuwe mwihariko aho ngaho muri ibi bikorwa by'ubucuruzi muri Ngoma wenda nka yamasaha abantu bahasanga ese n'izi services dakunze kuboneka nko muri aya masaha wenda niba wagendagenzemo kugira ngo bibe namahirwe kuba dukurikiye iyishora mari ubucuruzi ni ubusanzwe ni nk'ahandi hose ariko amaduka arakora amaduka ibintu bitandukanye abacuruza za telefone abungabo baba bagikora abacuruza za restaurant ndetse n'utubari tuba tugikora ahangaha umwihariko wahageze nuko nabonye hari aho bisegwa igisimenti kubera ko naho abantu baritagadura bakica akanyota aho ngaho sinirwo mpavuga ariko muri uyu mujyi naho byarahageze abantu rero n'utubari turahari ndetse rimwe na rimwe kubera ko hageze n'ibindi bikorwa remezo nka stade hakaba na hoteli abantu baridagadura bisanzwe ku buryo amasaha ibyo nabyo bishobora gutuma amasaha nayo yiyongera abantu bakishima cyane cyane ubwo ndavuga muri weekend ariko ku minsi isanzwe murabizi ko kano karere ka Ngoma gafite igice nakwita igice cya mirenge cyangwa se zone mirenge mu gisaka mirenge hakunda kuba ibintu by'ubuhinzi cyane mu mirenge ya Jarama Rukumberi Sake Mugesera aho na hantu hakunda kuva ibintu by'ubuhinzi niyo mpamvu no ku masoko usangamo ibitoki usangamo inanasi usangamo imbuto ziribwa z'ubwoko bunyuranye ndetse n'ibindi bikomoka ku buhinzi nk'inyanya cyane ko muri ibyo bice hari n'ibiyaga ibyo biyaga bibyazwa umusaruro bagafata amazi yabyo bakuhira imyaka irahaboneka noneho rero hari n'ikindi gice ntakwirengagiza cya Rukira umurenge wa Rukira umurenge wa Murama aho na hantu hafite umwihariko w'ibitoki ibitoki bishobora kuba bigemurwa mu mujyi wa Kigali ibyinshi biva Rukira Apollo muri rusange rero ubuhinzi nabwo burahiganje ku buryo ibikomoka ku biribwa bihari hano mu karere ka Ngoma John Bicamaka turagushimiye tubifurize gukomeza kuryoherwa n'ibyo bikorwa remezo bikomeje kwegera abaturage urakoze cyane Paul.